Aha ni mu karere ka Ruhango mu murenge wa Ruhango. Humvikanye inkuru y'umunyeshuri wiga mu ishuri rya kore secondaire ya Ruhango. Uyu munyeshuri avuga ko ngo yasotse saa 10 za ninjoro ngagiye kubwiherero. Maze ngakigera kubwiherero, gahahuriramo n'umuntu utazwi. Maze ngamusambanya kugahato, kuko ngo yahise amushyiraho n'icyuma. Ngatangiye kumukata ku kuboko, ngamubwira yuko ngo naramukavugije induru, ngo biza kurangira ngamuteye iki cyuma kamwica. Ibyatumye ngo uyu mukobwa yanga kuvuza induru. Maze ngo uyu muntu utazwi ngamusambanya ku gahato, maze ngo birangira yigendeye. Nabyutse ari mu gitondo nyine basomye nyine yo gukaraba ngo tuyitegura tujye muri etide. Noneho ndabyuka nyine nihuta gusa nanone bari bari kubyuka, ariko ngewe nahise nihuta ngo njye kuri toilette. Nigera muri toilette mba nkubitaniyemo n'umuntu ahita amfata umunwa ahita afunga umuryango, noneho ahita anyereka icyuma ambuza kuvuga nyine gusakuza anerwa ko ari mu nyice n'itakuza. Noneho nyine noneho nanjye ndaceceka kubera ko nari mfite ubwoba. Abanyeshuri baza muri toilette iyo bayifungura ntifunguke bakajya mu zindi, ahubwo bagakeka ko nyine muri iyo toilette harimo umuntu bakabyihorera. Nubwo natangiye kumurwara nyine atanjamba icyuma arambwira ati ngo ni nkomeza nyine kumurwanya ngo nindeka akore ibyo akora ngo aranyice. Mbonye ko bikomeye nyine ndamwihorera ngo akore ibyo akora nyine. Nibwo yampindukije ikabutura nayo nambaye arayica, n'isove nayo nambaye arayica, noneho nyine atangira kumfata ku ngufu. Hashize umwanya nibwo yahise agenda nyine, ariko ngewe ntabwo nabonye aho yanyuze kuko nahise nguma muri toilette mpita mfunga kugira ngo n'abanyeshuri baza gukora amasuku bataza kumbaza byinshi, kuko nyine abanyeshuri bagira amatsiko menshi. Ntegereza kandi matrice aza. Uyu munyeshuri ngo akimara gukorerwa iri hohoterwa ngo yegereye abayobozi b'ishuri, maze ngo ababwira akaga yahuye nako. Maze ubuyobozi bw'ishuri bufatanyije n'inzego zitandukanye bajyana uyu munyeshuri ku bitaro bya Kinazi biherereye mu karere ka Ruhango. Uyu munyeshuri ngo yaje gufatwa ibizami bitandukanye ndetse ngo anahabwa imiti imurinda gusama ndetse n'imiti imurinda indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina. Uyu munyeshuri avuga ko ngo atari ubwa mbere ahohoterwa, kuko ngo mu mwaka wa 2021 nabwo ngo yaje gutemwa n'abantu batigeze bamenyekana. Umunyeshuri nanone akibaza impamvu ngo akomeje kugenda ahohoterwa bikamuyobera. Iyi nkuru yateye benshi urujijo, bamwe bavuga ko ngo uyu munyeshuri ari gushaka gusiga isura mbi iri shuri yigamo. Aba n'abandi bavuga ko uyu mwana w'umukobwa ngo ashobora kuba ahohoterwa n'abashinzwe gucunga umutekano w'iri shuri cyangwa se abakozi bo mu gikoni b'iri shuri. Nyirahakizimana Jeanne ni nyina w'uyu mwana w'umukobwa bwa mu gahinda kenshi. Ntabwo ndanabyakira, kubyakira byananiye kuko bishobotse rwose. Njye nziyambaza n'inzego zose zishoboka, nzatabaza niyo mu ijuru izamfashe, wenda na perezida azakemura ikibazo cy'umwana wanjye, kuko amayobera ahari ntabwo hagaragara umuntu wabikoze. Turasaba rwose ko mudutabariza, mudufasha, mudutabariza inzego zihagurukira iki kibazo cy'uyu mwana, kuko hari n'abandi byazababaho. Dore ko avuga ko ngo hari amakuru ngo yatangiye kumva ya bamwe mu bayobozi b'iri shuri ndetse n'abakozi b'urwego rw'ubugenzacyaha RIB bakorera mu karere ka Ruhango, ngaho bavuga yuko ngo uyu mwana ari byo yikoresheje. Nawe ngo akibaza impamvu abaganga bahaye umwana w'imiti yo kunywa mu gihe cy'iminsi ngo 28 ngo bikaba bikomeje kumutera urujijo. Kibaza impamvu bayimuhaye nimba ntacyo yaba yarabaye. Umunyamakuru BTN TV ku murongo wa telefone yavuganye n'umuyobozi w'akarere ka Ruhango wungirije ushinzwe imibereho myiza Mukangenza Rufonsina, maze tumubaza byinshi ku by'iki kibazo cy'umwana w'umukobwa, maze uyu muyobozi adusubiza agira twarayumvise ejo. Ni amakuru twumvise umuyobozi w'ishuri atubwiye ya ecole secondaire Ruhango. Kugeza ubu rero twe icyo twakoze, habayeho gufata umwana ajyanwa kwa muganga. Yego, abaganga dutegereje raporo yabo ndetse dutegereje na raporo y'abari mu iperereza yafamije, kugira ngo ikibuze mu iperereza nicyo kiduha amakuru nyayo. Ngira ngo ibyo biraza kugaragara muri raporo, yaba raporo y'iperereza ndetse na raporo y'abaganga, niho hari bwemezwe ko kuko yahohotewe. Naho bongeye kubyemeza cyangwa se kubihakana, naba mvuze ibita
nkuye mu banyamwuga bari mu iperereza ngira ngo ejo byamenyekanye kandi n'abari mu iperereza bari mu iperereza kuri ibyo byombi ibyo biva mu iperereza biraza kuduha ibisubizo kuri izo kese zo nta byacitse yabaye n'ejo twariyo twaganiriye nabo ndetse n'ubuyobozi bwakomeje kubaganiriza ubuyobozi bw'ishuri kugeza nimugoroba twari tugihari rero nta byacitse hari icyo nababwira ni ukubahumuriza bakiga amasomo yabo neza nk'uko rusange gusa ubwo twakoraga iyi nkuru uyu mwana w'umukobwa nibwo yarakuwe mu bitaro bya Kinazi azanywe ku rwego rw'ubugenzacyaha RIB rukorera mu karere ka Ruhango we n'ababyeyi gusa ngo bakimara kubazwa uyu mwana w'umukobwa bahise bamutegeka gusubira mu ishuri iyi ni BTN TV nge ndi Mahoro Samsoni ahandi ndi ku ishuri rya Ecole Secondaire ya Ruhango ni mu murenge wa Ruhango mu karere ka Ruhango mu ntara y'amajyepfo. Yitwa Iradukunda Lisi, utuye mu karere ka Rubavu, umurenge wa Gisenyi, akagari ka Mbugangari, avuga ko afite ikibazo cy'uko ikigo gishinzwe ibizamini bya leta mu mashuri abanza n'ayisumbuye NESA cyamuhemukiye kuko yarwaye COVID-19 bari mu kizamini cya leta aza gukurwa mu kizamini hamwe n'abandi babwirwa ko bazasubukura ikizamini bamaze gukira. Naho akiriye ngo yatunguwe n'uko batangiye kumusiragiza mu gihe abandi bahamagawe bakora ikizamini we ntiyahamagarwa. Nakoze ikizamini 2021 muri comptabilité. Hanyuma mbere yuko tugikora rero tugiye gukora jury pratique nagize uburwayi ndwara COVID-19. Hanyuma nahise nihutira kubimenyesha uwari uhagarariye site atanga raporo bambwira ko nzakora maze gukira kuko hari n'abandi bari barwaye. Nyuma yaho baraduhamagaye tujye gukora ngezeyo barambwira ngo hari abandi batarakira ni ukubategereza tukazakorera rimwe mu buryo bwo kwirinda akajagari n'akavuyo. Examen teori ziratangira bataratubwira ngo dukore batubwira ngo nyuma yaho nibwo tuzakora turangije teori. Nyuma ya teori nagerageje komeza kubikurikirana mbaza ushinzwe uburezi mu karere arambwira ngo nibaduhamagara gukora azamenyesha. Hanyuma amanota yarinze asohoka batari batubwira kujya gukora. Akomeza avuga ko iki kibazo yakigejeje mu nzego zose bireba ahereye mu karere ka Rubavu kugeza mu kigo gishinzwe ibizamini bya leta mu mashuri abanza n'ayisumbuye ntihagira uwumukemurira ibibazo aho gatungurwa n'uko kuri NESA bamubwiye ko ntacyo bazamumarira mu gihe mbere bari bamwijeje ko azakorana n'abazakora ikizamini cy'umwaka w'2022 ariko agakora ibizamini atakoze amanota yazabona bakayongera kuyo yagize mbere. Nageze ku karere ushinzwe uburezi mu karere ka Rubavu hanyuma nyuma yaho numvise bidasobanutse mbasha kujya muri NESA kuko n'igihe n'abanyeshuri bari kurekara mu bijyanye n'amanota nanjye rero mbasha kuvugana n'abari babishinzwe. Muri NESA nabonanye n'uwitwa Desire nabonaga asa nk'aho ashinzwe ibintu bijyanye n'ibizamini bya pratique. Hanyuma n'undi witwa Emmanuel kuko nibo bari banyijeje yuko nzabasha gukora pratique muri mwaka 2022 ariko nyuma ntungurwa no kubona email nkihava mpita mbona email mbwira ko ngo bidashoboka kandi nari maze kuhava bamaze kubinyemerera. Asaba ko ubuyobozi bwamurenganura agakora ibizamini atakoze kuko impamvu zitamuturutseho kandi n'abandi bakaba barahamagawe we niyahamagarwa. Aya makosa akaba yabarwa kuri iki kigo cya NESA. Nkeneye uburenganzira bwanjye nanjye ngahabwa amanota kuko ntago natakaza amanota kuko amanota yasohotse naratsinze teori amanota ya pratique rero niyabura. Nagezeyo banyereka urutonde nsanga njye ndi ku rutonde abandi barahamagawe barakora njye sinakoze. Icyifuzo cyanjye ni uko bareka nkazakora pratique yonyine hanyuma ikongerwa ku manota nagize kuko naratsinze. Ubwo rero amanota nagize muri teori iyo pratique iri kubaho akaba ariyo nzakora yonyine hanyuma ikagenda nyine igasiba icyo cyuho kiri aho ngaho. Yego. Umuyobozi wa NESA
Dr. Bahati Bernard avuga ko atavuga kuri iki kibazo kuko atakizi kugira ngo azamuvugisha kimubwira kugira ngo arebe ko yagikemura kuko baze kukubwira bose tatu avuga kuri ikesi atafite amakuru yayo ahubwo we kuko niba yaranaje hano akaba wenda afite ikibazo cyangwa ibyo asobanuza we rwose wamubwira niba yakugejejeho ikibazo cyangwa akazaza kundeba akaza akagezaho ikibazo akaza akacyumva nkabona uburyo namugirinama cyangwa namufasha. Abanyeshuri hirya no hino mu gihugu bakoze ibizamini bya leta by'umwaka wa 2021 iki cyorezo cya COVID kitari kiboroheye ni mu gihe mu mwaka wa 2020 ibizamini bitakozwe kuko amasomo yari yarahagaze. Patrick Maisha, PTN TV mu karere ka Rubavu mu ntara y'Uburengerazuba bw'u Rwanda.